naririmbye muri korali tugira umukobwa umwe arwara kanseri bamukibere ibere barikuraho iyo korali twatangiye dukundana cyane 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 twarakundanaga cyane uwo muririmbyi wacu bamuciye ibere kubera kanseri korali yose habura umuntu n'umwe ubimenya amara umwaka mu bitaro kubera kanseri abo turirimba na bose ntihagira n'umwe ubimenya nari sekretere nkajya nirirwa mushyiraho zeru umwaka ushize nanga igitekerezo mu nama isoza umwaka ntariko mureke Diane tumyirukane muri korali yacu dore ntakiboneka abandi bose bati yego koko yarabuze mu mwirukane tumyirukana muri korali aryamye mu bitaro Presidente arambira ati rero reka tujyane iki gipapuro iwabo tukimushyire tumumenyeshe yuko atakiri umuririmbyi wacu Anyesa ajya imbere nanjye mujya inyuma tugenda tuganira ukuntu korali yateye imbere mu buryo bw'umwuka ukuntu duhagaze neza abaririmbyi bose barimo bagerageza kwitabira ukuntu umwaka ushize hari abantu dore tugenda tuganira iterambere ukuntu hari ababonye akazi na perime ariko twibagirwa ko dufite n'umuririmbyi wacitse ibere ntabyo twari tuzi ibyo tugeze iwabona Diane mama wiwara atubonye twakira n'ubwuzu ati karibu bana banjye nabashakaga ati umuririmbyi wanyu ati dore anverope yampaye ati irimo amafaranga y'umusanzu ati ubu numvaga ngiye kuzaza muri korali kubasura ati nkabaha amafaranga y'umusanzu icyo gihe muri korali twatangaga amafaranga 200 y'umusanzu yarazanye rero 2400 bya Diane umaze umwaka mu bitaro baramuciye ibere ati nari mbazaniye 2400 by'umusanzu ati umuririmbyi wanyu yararembye ati kandi yambwiye ngo mu musengere aho yaba yarababangamiye hose mu mbabarire ngo kuko arumva atazakira agiye kuva mu mubiri igipapuro ninjye wari ugifite mba ngihereje anyesi aracyanga kimera inyuma nanye ntajya ngira gutya nakira igipapuro aracyanga acyanze ngishyira mu mufuka w'inyuma ngitsindagiramo turamubaza tuti mama Diane yararwaye ati none se bana ba ntabyo mwamenye ati disi niyo mpamvu mutamusuye terega bamuciye ibere none kanseri yanze gukira ubu ngubu rwose amerewe nabi ati bo namusize noneho narimo ashobora no kuvuga amafaranga arega turayanga tuyanze ararira ati nimuyakire ati mwana wanjye yayamaye arira ngo yange yagenda atayatanze ngo ururembo ngo ntiyari kuzarujyamo amafaranga turayakira tugenda tutanamusezeye tugenda turakaye twababaye dutekereza ukuntu dufite umuririmbyi baciye ibere ntitubimenye akaba agiye gupfira mu bitaro tubibwiye bene data bose bararira kurepeta barira bananira usoje kurira agasohoka agataha repeta isinduka amarira gusa ku wa gatandatu Diane arapfa tujya kumushyingura turaho bamushyingura nyina aravuga ngo umwana wanjye atarapfa yarambwiye ngo afite korari akunda cyane yaririmbagamo ngo yarambwiye ngo muzamuririmbire ijana indirimbo y'ijana n'umunani ivuga ngo ngende umukristo nzahora ndiwe murimo mumushyingura indirimbo batubwiye ngo tuyiririmbe twese biratunanira kubera isoni agahinda n'amarira twibaza ukuntu umuririmbyi ajya mu bitaro akamara umwaka wose tutaramenya ko ari mu bitaro kumushyingura birangiye dusubiye muri repetisiyo ku wa kabiri muririmbyi umwe atanga igitekerezo ati korali mureke tuyisenye nta kimaze nta kimariye imana nimba turirimba muri korali umuntu wacu akarwara akarinda apfa nawe ubizi tuyisenye twese tuti yego tuyisenye bamwe bati turajya muri iriya abandi bati turajya muri iyi korali yacu nuko twayirangije kuva icyo gihe kugeza n'ubu nta korali rimwe ndasubiramo wakwereka urukundo twatangiranye wakwereka ishyaka twari dufite tugitangira nta n'uwari gusiba ngo tureke kumenya icyamusibize usibye gusiba gusa bamwe twakoraga itsinda rimuca iwabo rikajya kumenya impamvu yasibye ariko turagenda turakena kugeza ku rwego umuntu aremba akarinda ageze ubwo ajya muri koma amaze umwaka mu bitaro nta n'akamukarukasha azi iyo korali nuko twayirangije hari igihe umuntu atangira neza bikagenda bishira